nongera kubasuhuza inshuti bavandimwe banyarwanda bari mu rwa Gasabo, namwe banyarwanda muri mu Rwanda rwo hanze hirya no hino ku isi. Nzi ko muri benshi namwe, ndagira ngo mbasuhuze, nongere mbohereze indamutso y'urukundo, mbohereze ubushyuhe buraha. Ubwo ni kuba afite ubukonje hirya no hino, cyangwa ubukonje buri ku mubiri cyangwa ubukonje bwo ku mutima bitewe n'ibibazo. Murakaza neza rero nanone hano kuri Revolution Think Tank, radio televiziyo akarere k'Anyarwanda, One People One Revolution. Uyu munsi ndifuza yuko gusubiza kimwe mu bibazo byambajijwe. Hari ibibazo byambajijwe byerekeranye na kiriya kiganiro nakoze ubushize kijyanye na opposition nyarwanda, aho navugaga bizinesi z'abanyapolitike bari hanze n'abandi bakadere muri za société civile na za media, bizinesi barimo. Nabonye rero za reaction nyinshi, haba hano kuri chaîne mushobora kubibonaho, haba no kuri WhatsApp, kuko telefone yanjye iriho hano kuri generique ya chaîne, muyibonaho ku defila telefone yanjye ya WhatsApp. Hari abantu rero banyandikiraho, hari n'abandi telefone. Ibibazo byambajijwe hari ibyerekeye aho navugaga yuko abakadere b'abanyapolitike b'abanyarwanda mbese ntabwo twakunze kugira maturité politique nk'ikunda kugaragara ahandi muri za revolution. Hari ababimbajijeho rero, hari abambajije aho navuze yuko uburyarya ari imwe mu ndangagaciro za mentalite abanyarwanda bose bafite, kubera iriya ngoma ya karinga nyine twogamo kuva kera, kugira abantu basavayivinge. Navuga ko abantu bose ari indyarya, ariko ko bikunze kwitirirwa abatutsi kandi abahutu nabo ari indyarya. Noneho hari uwanyandikiye avuga ati abahutu, ati bo urabeshya ntabwo ari indyarya. Hari rero n'uwanyandikiye mbaza ngo musobanurire ikibazo cy'abahutu n'abatutsi n'abatwa kuko kitavugaho rumwe. Ndaza kubasomera ibyo bibazo. Icyo tuza gusubiza uyu munsi rero ni ibyo ngibyo byerekeranye na ibyo by'ubwoko. Hari n'ikibazo cyambajijwe cyerekeye biriya navuze bya viabilité socio-économique y'u Rwanda. Nacyo nzakivuga ikindi gihe. Uyu munsi ndagira ngo tuganire gusa kuri kiriya cy'ubwoko, ariko mbere yuko tukiganira nagira ngo mbabwire akantu keza kabaye. Hari umuntu watwandikiye witwa Yohani, doko yari yanditse, kanze mbibasomere. Yohani hari n'ikibazo yabajije, niba wabajije kiriya cy'ubwoko ndaza kukigarukaho, ariko hari aho nyine yari yatwandikiye avuga ngo ndumva afite ideni ryo gukomeza ngo gukonsomera ibihangano byawe gusa, doko ngo ntacyo nkora, ngo niyo mpamvu niyemeje kuzakohereza agacupa kamwe k'amazi yo kunywa, ngo uzajya unywa igihe umaze kutuganiriza. Urumva? Noneho Yohani aba mu gihugu cya Canada, noneho nshaka kubifata nk'urwenya cyo kwanda mushimira, ariko ngiye kubona mbona koko yohereje ku
bintu bya tekinoloji bya mobile money anyohereza icyo kirahure numva ngewe birashimisha rero nifuje kuba partaja ku buryo icyo kirahure nyine ubu nicyo nahise niseriva kabeho Yohani urakoze n'abandi bose bazifuza kunyoreza ikirahure murakabaho voilà quoi donc rero wenda n'iki kiganiro gishobora kuzamo ibintu byo kuryongomora gato bya kiganza nyine kubera kano karahure nanyoye iryongomora ry'abaganza numva murizi iyo batanyoye iyo banyoye ubwo murumva ko bari grave muze kubimbara nihazamo iryongomora ubwo muzabibaza Yohani niwe nyirabayaza kubanga bw'ibyuma rero nabo bansabye ko nzajya mbibutsa kugira ngo abakunda ishene cyangwa mukore subscribe bijya byo kwiyabona kuri shene yacu kugira ngo umuryango ugende waguka mwiyabone kuri shene mukore subscribe handi mukande hariya nyine biba byanditse noneho n'igihe ukunze ikiganiro ujye ugipartaje abantu benshi ugisharinge n'abantu benshi bakirebe yaba kuri Facebook abantu muri kumwe yaba kuri za groupe za WhatsApp cyangwa se za contact zawe urabyumva mwabonye ko tumaze kugira ababone benshi bari hafi kujya kuri 500 kandi ntituramara ukwezi dutangiye ubwo twizere ko ababone bazagenda biyongera kandi ikindi nabakangurira nuko mwazajya muduha ibitekerezo kuko iyi ntabwo ari chaîne c'est important que mbivuge ntabwo ari chaîne populaire tuzajya dushyiraho ibiganiro mbese byo gushyushya gusa byo gushyushya urugamba ni chaîne yo kuzajya tweshanje ibitekerezo debate niyo ligne éditoriale yacu c'est pas une chaîne populaire ndetse abantu biyabona kuri chaîne n'ujya ubona wiyabonye kuri chaîne ukabona uyikunda burya hari icyo bavuga kuri wowe urabyumva bavuga yuko utari populiste yuko kandi ko utari sectaire kuko iyi chaîne ntabwo turi sectaire donc ni ukuki populiste ni ukuvuga ngo ntabwo uri umuntu ukunda byacitse gusa ushaka kureba ibintu bishobora gutuma utekereza ukemera ugata umwanya nk'isaha yose ureba ikiganiro nk'iki kugira ngo kube wumva ushaka gutekereza ushaka kujya impaka n'abantu mbese voilà ni ukuvuga ngo uri umuntu de qualité ntabwo bivuga ko uri umuntu w'umunyabwenge wize amashuri menshi cyane ushobora no kuba uri umuntu usanzwe ariko ni ukuvuga ngo uri umuntu ufite inyota yo kujya impaka n'abandi yo gutekereza kuri za problematike z'igihugu cyawe etc ntabwo voilà ndabaha urugero hari ikiganiro nigeze gukora cyari ko igihe navuze ngo ndashyira Ingabire ku ntebe y'icyubahiro noneho inyuma cyakurikiyeho ikiganiro cyakurikiyeho nakise Ingabire Vision aho nari nikoko nyine nagerageje kuyungura muri twa tuyunguruzo twanjye nyine kugira ngo présente projet ya Ingabire la vision ya Ingabire sa pensée politique noneho nza gutangazwa nuko kitarebwe n'abantu benshi nkuko nari mbitegereje noneho aza gutekereza abandi wenda nuko nanditse ngo Ingabire Vision ko ntabwo ari byacitse kandi wenda nk'iyo nshyiraho titre tuvuge iyo nza gushyira nka titre nkavuga nti bitunguranye muzi ko ariko za titre populiste nyine biba bimeze bitunguranye Paul Kagame yafatiwe mu mashuka ya Ingabire Victoire urabyumva
ibintu nk'ibyo kwa donc bwari gucya wenda abantu bakiritse nka miliyoni bakarebaho hafi ibihumbi magana noneho bakareba icyo kiganiro wenda bari kukireba ari benshi ariko birumvikana ko nyine iyo perspective ntabwo ariyo turimo kurishima hari izindi muzi nyine mushaka kujyaho ziba ziri muri ibyo ikindi sectarisme nk'ubu nshatse kwishene irebwa n'abantu benshi hari ikindi kintu nakoretse n'ibyo by'amatitira byacitse nshobora gufata ligne kwa kundi muzi ko abanyarwanda benshi kubera amateka twaciyemo turi sectaire no kuvuga ngo ntabwo iyo urimo uvugana n'umuntu cyangwa umuntu ureba ibintu yavuze cyangwa yanditse ntabwo wiyenteresa kureba kenshi ntureba ibitekerezo avuga ahubwo ureba uwo ari we kareba niba ari icyo mupfana niba ari icyo muhuriyeho cyangwa se niba ari icyo aturuka muri gurupe udakunda cyangwa se mudafite icyo muhuriyeho nibyo ureba cyane ibyo nibyo bita sectarisme kuri isheno ushaka iyo rero ushaka ko bakureba cyane ugira rinyufu ukavuga uti ngenzanya mvuga ibintu bishimisha abahutu b'abanyanduga ukabuze ko abahutu bose b'abanyanduga bazagukirika kandi bari benshi abari sectaire mu nduga kuko abantu bose rezoma abanyarwanda bose n'aba sectaire no waba cyangwa yubuti nzavuga ibintu bishimisha abahutu mu bukiga gusa cyangwa nzavuga ibintu bishimisha abatutsi gusa ukabuze ko abatutsi benshi donc abatutsi benshi bakunda ibintu nk'ibyo bazakureba icyo gihe urebwa uba wizeye audience runaka y'abantu ibihumbi bingahe bazakirika aho ngaho cyangwa uti nzajya mvuga ibintu by'igitsina uzi ko nyine ibyo ngibyo uzagira hano rero iyi shene yacu ntabwo ari secte niyo mpamvu ushobora gukirika uyu munsi ugasanga navuze nk'ibintu bishimisha abantu bamwe na bamwe wenda badakunda RNC kubera wenda ko nakiritse RNC kubera ikintu runaka yakoze cyangwa yavuze ejo bwacya ukabona navuze ibintu bidashimisha abantu bo muri FDI bwacya ukabona navuze ibintu bidashimisha abantu b'abatutsi cyangwa bidashimisha abahutu etc iyi shene rero ni kwimeze ntabwo turi sectaire niyo mpamvu niba ubona ukunda ibiganiro byacu muri rusange nuvuga ngo uri umuntu de qualité ntabwo uri sectaire ureba ibitekerezo ntureba uko bivugwa na Sylvestre cyangwa se uko Sylvestre yatutse kanaka ngo bigushimishe cyangwa yavuze neza kanaka ngo bigushimishe nabyumva twebwe iyo turebye ku isaha tukabona saa 3 ubwo ndavuga gihe kwa niyo umuntu ntakunda nawe arebye ku isaha akabona ari saa 3 voilà ntabwo njya kuvuga ngo reka mvuge ko ari saa 4 kugira ngo murakaze ukavuna umuheto y'ibintu nk'ibyo nubwo nyine kimuntu yanjye bishaka ko murakaza nkaba ko ari saa 4 abeshya ariko ngomba kwitugatuga nkavuga ko uvuye mu isaha ari saa 3 kwa voilà mwiyabone rero niba wumva ukunda ibiganiro byano ugura umuntu de qualité fata bonoma rero ubikonfirme noneho winjire no muri debate iyi shene naje kureba muri za parametre z'iyi shene nza gusanga abantu bareba iyi shene 63% ngo bari hagati y'imyaka 25 n'imyaka 44 Ubundi ishene irebwa n'abantu bakiri bato benshi rero nabyo ça donne une certaine responsabilité nyine y'uburyo ibiganiro tugomba kujya dutanga uko bigomba kuba bimeze n'uburyo tubitangamo uburyo tubikommunika la manière uburyo tubikora c'est important
kubera ko umuntu tuzi ko audience nini ariyo ngiyo namba budayeri abona cyakiraho naberetse nyine nshimira Yohana ni inzoga donc abajene umenye ko ibi ngibi donc ni à consommer avec modération. Enjoy with moderation, please. Sibyo. Kuko burya mu buzima ibyo mbifitemo experience wenda nimushaka nzayibapartage ni mu binyutsa. Burya nta kintu kibi gishobora kuba ku muntu mu buzima bwe nko kuba umusinzi cyane cyane akiri mutoya. Kuba umusinzi cyangwa kuba imbata ya bya bindi bita ibiyobyabwenge kandi muzi ko bikomeye cyane no mu Rwanda byarageze cyane. Iyo wawe umusinzi cyangwa wishwe n'ibiyobyabwenge burya afite nta kintu kiba gisigaye ubuzima bwawe keretse ukoze kilo de desintoxication ugasubira inyuma ariko ubundi ntushobora kubaho gutyo nk'umusinzi ubuzima bwawe bupfuye. Faire attention. Voilà. Iyo kamwe mu bari important kubivuga. Tuvuga rero kuri ibibazo byambajijwe kuri iki kibazo cy'ubwoko. Hari nk'anga umuntu nyine wavuze ngo abahutu ngo ntabwo ari indyarya. Ibi ngibi nababwiye yuko iriya ngoma ya Karinga twavuze ibibi byayo kandi tuzahora tubigarukaho byayiranze iriya yadeterminye mentalite niyo bitaba umuco wenda nzawugarukaho ikindi umuco nyarwanda ariko hari za imyitwarire mentalite byadeterminye ku bantu bose baba abahutu abatutsi abatwa kugira ngo babashe gusavayivinga muri ino nk'iki kintu cyo kuryarya cyo abantu bose baracyadobse nicyo kibafasha gusavayivinga kuryarya kubeshya kudisimira etc. ku buryo rero iyo bavuga ngo abahutu ngo ntabwo ari indyarya ngo rwose abashaka amahane ko none se dufate nk'unguye nk'ingero reba bamurikira umuhutu murusha ubuhutu abona nyine ni umuhutu kwa w'icyangugu ariko uzarebe ukuntu aryarya Kagame par exemple mu tekinika yirirwa nyine avuga ibintu by'ibigambo bihengamye akigira umuntu w'ikigoryi umupoete ntushobora kumenya guhakwa no guhakirizwa utari indyarya ntabwo bishobora urabyumva urwo ni urugero ngo ndago urundi rugero rugezeho muri actualité n'iminsi nahoze numva babigarutseho ukuntu kudeta ya Habyarimana yayikoze nyine n'ukuntu ishinga abanyagitarama uziko bigarukwaho muri iki gihe kandi ngiye nshima yuko bigarukwaho aravuga ngo ibyo ngo no kuzura kaboze ibyo biradusubiza inyuma ngo mu rugamba turwanya Kagame urugamba rwa mbere uzatsinda Kagame revolution ya mbere izashobora Kagame ntabwo ari y'amasaso ni revolution de la vérité ukuri revolution nako sinangombwa revolution ntabwo igamije gutsinda Kagame rega revolution igamije kwitsinda twebwe ubwacu revolution y'ukuri gutsinda ibyatugejeje ko Kagame nawe ubwe ni product ni produit iyi societe nyarwanda ikintu cya mbere cyishe societe nyarwanda ni ukutagira ukuri ni ukudashingira ku kuri noneho ngo ukuri kwabaye kuri bya Gitarama ngo babyihorere c'est quand même extraordinaire kandi bikabivugwa n'abantu ngo bitwa ngo bari muri opposition nyarwanda ngo byadusubiza inyuma ngo c'est fou wakubakira utese ku kinyoma kubakira ute gupfundikira ntabwo bishoboka urugero najya ngo ry'uburyarya nyine bw'abahutu bavuga ukuntu Habyarimana ukuntu yatubwiye kudeta ukuntu yabaye Habyarimana ni umuhutu sibyo
kandi w'umukiga uzi ko babona noneho ko abahutu b'abakigabo noneho ngo iby'uburyarya bo n'ibyo baba bazi ngo ngo hatabaye abatutsi ibintu nk'ibyo umukiga ngo kubwiza ukuri cyane cyane ngo abarera tuza Habyarimana mu kuntu ya presence nyine ukuntu yaravuga ati njyewe urabyumva nayo amaso nyine y'umweru nyine yaturuna gutya boga uzi ko yari umubogose cyane abyara kwa ati njyewe ati naniririwe ku Gisenyi ati ndi gutegura ubukwe bwa murumuna wanjye si ati sinahabari ndaho ntazi iyo biva niyo bigana ati nuko ntacyo bavuga ko perezida Kayibanda yanshatse atari koko nari naniwe ati niyambarira pijama ati njya kwikorera dudu urabyumva ati rwose ntazi ibyo bya kudeta ntazi iyo biva niyo bigana ati nuko cyo kwangeza aho ndijajara ati kamemu njyayo atari ko mwiri umushoferi ati sinzi ukuntu byanjemo ati mwiri umushoferi wanjye ngo areke moteri turune kandi arebe position départ gutyo komsa ati none ati bashaka kunyisha ati ndiruka imodoka ati yaje kubwira Muhuri nyine kiganiro yakoze n'uwitwaga Muhuri Jean Marie Vianney kiganiro historique kivuga nyine ukuntu yakoze kudara ati nuko ngeze muri état major ku buryo butunguranye ati njya muri état major nicara mu biro byanjye ati j'ai pris une décision urabyumva urumva donc umuntu wamaze imyaka irenze ibiri yategura guhirika mushuti we babyanye abana mu batisimu wamugize generali wamuje mu ngabo tusa bakoranye revolution mutu urawe nuko akabipresenta gutyo nyine ubwo se hari uburyarya buruta ubwo nguko ubwo se umuhutu se umukiga dore ibyo abarera rero byo barera n'abakiga nyine ngo bakubwiza ukuri ibyazuye twagiye tugwa mu mutego nk'ubu donc bajya nk'ahantu ukora nk'ahantu cyangwa ahantu wiga ukavuga nzashaka inshuti z'abakiga babarera ati nibo bavugisha ukuri urabyumva nawe ukamureresa amabye nyine ibintu bikakubira cyane urabyumva bikakubira ibyo bintu ngo umurera ngo umuresa amabye ngo utamuzi baba bashaka kuvuga nyine ko bari ari imbyarya ariko ibisaba bashaka kuvuga abanyarwanda twese icyo kintu cy'uburyarya bana nk'ari iwacu i Buganza nyine uzi ko Baganze twe tuzwiho nyine niyo mpamvu navuze ngo kuryongomora n'iki kuryongomora biba bijyana ngo no kuryarya tusa Baganze nyine bazwi ku buryarya no kuryongomora noneho hari abatugwa mu ntege rero abatugwa mu ntege ngo ni abanyanduga arabyumva bariya Butare Gikongoro Gitarama tusa aho ni indyarya nyine ngo nk'Abaganza ku buryo bavuga ko ngo iyo turara ndongo nk'ubu jewe ndaranye n'umugore w'induka arabyumva burinda buke ngo nta kintu nyine kihabaye kwa kino kintu kibaye muramuryongomora muvuga mubeshyana ngo mujya mute none izuba rikava ugitaho izuba ryava ukavuti ukamukora uti ugacwa hakuno se wahindukira ati no bwakeye tisheri bwakeye tujye ku kazi kwa urumva bwakeye ati wowe nubwo bizagutaha muryaryana ni umugani ariko buryo buvuga ikintu urumva kandi Ubuganza ni hanini amakomine menshi cyane ya Byumba na Kibungo duko n'abantu bari hafi y'amotsi y'u Rwanda Gitabo urumva Gitabo butane n'ukuntu hangana kandi aho ntabwo tuba abatutsi gusa tuba abahutu n'abahutu bose bato burya rero kandi karere katajya kavugwa muri ibyo by'uburyarya n'amatiku tusa kubeshya no kurimanganya akarere badakunze kuvuga bavuga Ubuganza n'Ubunyandu akarere kitwa Uburiza murakazi abariza ni hariya hagana iyo Kigali ngari ya kera nyine za Shyorongi na Byumbatare zahitwa za Tare yitwa hariya kwa
ayo mazone ubanza bigera no muri parti kamwe ka Ruhengeri hariya kagana kuri za Baserari je crois abarizi urumva bariya bo nta nubwo ari imbyarya doko bona ni kategori yindi ni imbyamirizi urabyumva bari doko ni imbya doko biteye ubwoba kandi aho hose mbambabwira narahabaye umuganza niho mvuka umuntu ugana nabaye doko narayize nabaye mu by'amashyaka nagenzeho cyane ko nari muri PSD doko mundu hariya izarurindo narahize naho ndahazi ko mpafite n'inshuti y'ubara ubwo naho muzi ukuntu hangana n'ikindi gice kimwe cy'u Rwanda rero hari akarere noneho rero hariya hitwa za Kibuye hariya za Kibuye ni agace gato ka Cyangugu sinzi ukuntu hitwa ni hari Ubusunzu ni hari Ubusanza sinzi uko hitwa donc hariya commune urabona uhereye turuka hari bitaga Rubengera donc commune Mabanza urumva Gishita no komeze Gishita Rutsiro yihoreye kamwe byose pas grave Rutsiro banza batarya cyane uretse wenda Nyiramirimo havuka umwe kuko ese ni nka Madame Thatcher mu bagore uwitwa Rono w'Umufaransa ajyaga bati abagore bose ni beza ati nta bintu by'intambara bijya tuka ku mugore nta ibintu byose n'abagabo nibo bashenze bazana ati sauf évidemment Madame Thatcher urumva elle exception la dame de fer ondore baragogongereza hano Rutsiro nayo ubanza ari exception muri Kibuye ku matiku sauf évidemment Nyiramirimo donc hari Mabanza Gitesi Gishita ni handi Bisese kandi donc hapfuye n'abatutsi benshi cyane none ugakomeza ujyana hirya hitwa Rwamatamu ukajya no muri Cyangugu gato hitwa commune Gatari hakurya Rwamatamu hari indi commune za Nyamasheke ya Cyangugu yitwa ari Kagano binwi irya zone yo ibintu bya noza bya inge bya ndi kuvuga nyine by'uburyarya bw'Abanyarwanda amatiku kubiri manganya kugira guti bo nta nubwo bo ni whole category ni out of competition urabyumva ntabwo ni urundi rwego narahabaye urabyumva sinabona kunavuga ariko évidemment sinshaka kugeneraliza nyine cyangwa yo sinyivuga ko sinyizi neza naza burya na za Gisaka simpaze neza byose byaho singize neza kuri urwo rwego ariko society aho hose Abanyarwanda bose bameze gutyo rezuma hari abantu bavuga hirya no hino bakora effort yo gusohoka muri icyo kintu voilà nk'Ubuganza donc hariyo jewe kwa niba mpari bwa n'abandi bavuga n'abandi mais blague à part Abanyarwanda twese icyo kintu tugihuriyeho baho Abatutsi n'Abatwa donc il faut arrêter byumva kuri biro by'amoko ubwo nyine dufaso turacyavuga iby'amoko sérieusement iki nabyo nabyandikiwe ikibazo nakibajwe n'uyu nyine Yohana wo muri Canada Stenchers ni umuntu uri ukora ubushakashatsi gukora doctora mu bintu nazi byo mbare ko nabyibagiwe ko twaranandikanye kuri WhatsApp Stenchers urumva ndagerageje kumusubiza nyine ati nubona umwanya uzakoresha ku kayunguruzo cyangwa se nakandi wa fabrika uzagerageze gufutura iki kibazo ati kerekeye Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa ati ibyo ati ntibivugwaho rumwe n'abantu ati urugero mu minsi ishize ati numvise ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana avuga ko abitwa Abahutu n'Abatutsi ari abantu batandukanye kuva isi yaremwa ati naho uwitwa Faustin Twagiramungu we yemeza ko ngo kera
umuntu yashoboraga guhindura icyo yitwa bitewe ngo na changement de statut, mbese bitewe n'urwego agezemo mu mibereho, mu rwego agezemo agahindura ubwoko. Ati ubwo dufata iki tureka iki, nyine ati ubwo aravuga ngo wakoresha ngo hazagerageza kubiyungurura ukatubwira. Iki kibazo cy'ubwoko mu Rwanda cyane cyane donc ubundi ni ikibazo cy'abahutu n'abatutsi niko gikunze kwitwa, ko abatwa ntabwo bari parti yacyo, ntabwo bagize ba parti yacyo ko bari minorite cyane bemeye urwaje. Ikibazo cy'abahutu n'abatutsi, ikibazo kiri mu bahutu n'abatutsi. Iki kibazo rero impamvu ngiye kugisubiza kamwe ni umuntu w'umusherisheri ukubajije universitaire, kandi nkibazwa n'abantu bose barakibaza, nuko ubwo muzambwire niba bishoboka. Nge simbona ko u Rwanda rushobora kuzavamo igihugu iki kibazo kidakemutse. Urabyumva? Ntabwo nge mbona bishoboka kidakemutse, ariko nyagukemuka. Hanyuma rero birakwiye kwibaza, ese iki kibazo cyakemuka nk'uko ibindi bibazo by'amoko muri Afurika kose amoko za tribu babyadresinga? Igisubizo ni hoya, kuko iki kibazo ni compliqué. Ikibazo cy'u Rwanda ni complexe, ntabwo kigoye cyabonerwa igisubizo. Iki kibazo cyabonerwa igisubizo, ariko cyabonerwa igisubizo kiri agameze yuko ikibazo kimeze. Kuko ikibazo ni compliqué, ni complexe, bitewe n'amateka y'u Rwanda. Gikeneye rero igisubizo kiri complexe, cyangwa se ibisubizo byinshi bifatanye. Aha noneho hari ikibazo les élites y'Abanyarwanda, kuko nibo ubundi bagomba kugikemura, d'accord? Cyane nibo bagomba kugikemura kuko nibo bafite ubushobozi, nibo abaturage bari Minerval bohereza mu mashuri, nibo abaturage bashyira imbere iyo bavuze ko bashaka gukora politike, bakabaduba etc. Kuko bavuga bati baradukemurira ibibazo, cyane cyane bati ikibazo kidukemurira. Kuko iki kibazo kimaze kwica, nkuko nabivuze, kimaze kwica Abanyarwanda kuva u Rwanda rwabaho barenze 3 miliyoni. Abantu rero Rubanda rwa Giseseka batari indatwa bategereje ko indatwa zigikemura. Cyane cyane ko indatwa nizo zakizanye, ni nazo ziguma ku cyantoto. Niyo en fait ikibazo cy'abahutu n'abatutsi ubwo nzabigarukaho igihe tuziga ukuntu cyakemurwa. Ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kisitwa au niveau y'izo ndatwa, niho kibera akaga. Indatwa nizo zigomba kugikemura. Ibi rero by'ukuntu abangaba bajya impaka ikibazo y'uko abahutu n'abatutsi baho etc. biri mu buryo izo ndatwa zigerageza kugikemura. Indatwa z'Abanyarwanda hari uburyo bubiri mbona baboruda kiriya kibazo, kubera ariko bwose bukaba bushingiye yuko badashaka kwinaniza bajya gushakisha za solution ziri complexe. Hari uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uburyo bukoreshwa n'indatwa zikuze, abantu bakuze, aribo barimo Ndagijimana na Twagiramungu na Sylvestre n'undi, ari nabo ndetse
ubundi bafite alel pasifu yuko aribo bari mu babigizemo uruhare kugikomeza. Aba rero bacyaboruda gute? Bacyaboruda bakora ibyo mu gifaransa twita la fuite en avant. Ndaza kubisobanura. Noneho ubundi buryo ni ubw'abantu abo bita basigaye bita abajene, nuko urubyiruko abenshi ni nabo nyine nahoze mvuga bareba ishene yacu. Ndabashimira ko bareba ishene, kuvuga urubyiruko muri rusange ntabwo bari secteur kwa nk'abakuru, mpamvu bareba ino shene. Runo rubyiruko rero bo attitude badose murayizi nyine, uburyo baboruta kiriya kibazo igezweho. Hari hashtag muzi igezweho yitwa ngo ubwoko jomafu, urabyumva. Ndagira ngo turebere hamwe, hanyuma rimwe za proposa uburyo ikibazo ngiye mbona cy'ababorde, kuko ni birefu, ariko reka ndebe twanalize zino attitude uko ari ebyiri, ino myitwarire uko ari ebyiri. Hari la fuite en avant ni iki? La fuite en avant y'aba bakuru nyine. La fuite en avant ni kwa kundi ubona ikibazo gihari, ariko ubona nyine nubwo solution ihari, ukabona yakugora, bya gusaba moye nyinshi, za gusaba means nyinshi, bya gusaba gutekereza cyane, cyangwa bya gusaba umwanya mwinshi, cyangwa etc, cyangwa bya gusaba kwivuruguta cyane, donner de toi-même, numva kwitanga. Noneho kandi utabishaka, noneho ugahitamo gukora nkaho kidahari, ugakora nkaho kidahari, ukazana za solution za lieu commun, mbese bitagikemura ubizi neza, ariko uvuga uti igihe kibe gitambe, cyangwa Imana izabikemura, cyangwa voilà. Nk'aba bavuga ngo birirwa bajya impaka kumenya niba amoko abaho cyangwa atabaho, biri muri fuite en avant. Ni nk'uko mbese mbigereranya n'iki ngiye kubavugira, ni nk'uko tuvuye kano kabati, murabona kano kabati kanjye kari aha, ndagakunda kuko nagiye kwagura nkakunze kandi nkumva ngashaka. Noneho tuvuge nk'ubu kagatangira gushya, nkabona karahiye ntafite ubushobozi bwo kukazimya. Noneho ngahamagara ababishoboye, ngahamagara abo bita abapompiye, pardon, ngahamagara abapompiye, sibyo, bakizimyamwoto, voilà. Mbese nk'uko abaturage nyine bahamagara rezilite ngo bakemure ikibazo, ngahamagara bakizimyamwoto uko ari babishoboye. Noneho bagera hano bakazana bya bikoresho n'iki byose, bagera hano bakareba umuriro, hagahita bavuga ati dushobora kuba twicaye gato kuri ya fauteuil, nabo ni sava, bakicara, ndetse bakavuga ati waduha nk'akabyeri ko bikanyobera yuko nkakabaha. Barangiza bagatangira kunywa, bari kunywa ku kabyeri bakajya impaka zo kumenya niba kano kabati gahari cyangwa katariho. Ubwo hagati aho kari gushya, bazima bato bakabanza kujya impaka, ese kano kabati ubundi kariho, ese buriya kameze, ese buriya ni ibiti cyangwa se ibiti n'ibyo, mbese wenda bajya impaka ngo ni ibiti cyangwa ni ibiti, wenda uti bagira ngo bamenye produit bari gukoresha bazimya. Oya, ibyo si byo. Bati ese aka kabati ubundi ko badomage kuti ubundi kari hano hari akabati, bakamara nk'amasaha ngayo ubwo karimo gakongoka. Njye niko mbibona, mbona iriya deba yo kumenya niba amoko ariho atariho ni stérile, ko nayihure na experience de vie y'Abanyarwanda barimo paraporo y'aya moko, ibyo Abanyarwanda babayeho bijyanye n'iki kibazo cy'amoko, urumva.
ariko wenda reka nsubire inyuma gato kuko navuze ngo ese u Rwanda rwabaho abantu bakabanyarwanda bakabana ikibazo cy'amoko kidakemutse. hari abajya bavuga nabyo biri muri Fuitanava, mujya mubyumva byanavuzwe no muri ya nama y'abandi 60 baherutse guhura. ni inama ikomeye cyane ya opposition yo hanze kokoma ya bya Nyamwasa yoruganije na Ndagijimana na Nkuringoma kwa bavuga ngo ibibazo by'amoko n'iby'uturere ngo cyarikemura ngo ni demokarasi, ngo naho ubundi ntabwo ari ibibazo komite, ngo ikibazo ngo habaye demokarasi, ngo igihugu kigenda ku mategeko, ngo kibarize uburema bw'ikema muntu, ngo byakwikemura ubwabyo. Urabyumva? Niko bavuga kwa. Ibyo rero ndagira je m'inscris en faux kuri ibyo bintu. Ndavuga ko ntabwo ari byo. Ibyo mwako ko bavuga ngo mu gifaransa ngo mettre la charrue avant les bœufs. Donc akundi ugomba wowe gukurura ikintu, urumva? Oya, mwabuze ko akundi bahingisha inka mu bihugu byateye imbere. Inka ihinga ikurura ikimashini kigenda ibya bika binini kuri ibimashini bigenda bihinga bikurura. Uramutse rero ufashe cya kimashini ukagishyira imbere y'inka ntabwo yabaye no kugikurura. Ni kimwe rero en fait bagomba kuba batazi demokarasi cyari. Iyo bavuga ngo demokarasi ni ikintu cy'amuntu ko wenda batafata umwanya wo kwibaza demokarasi cyari cyo cyari ibyo bya droit de l'homme cyari cyo. Ibingi bya demokarasi na droit de l'homme muzi ko byazanwe tubirebera kuri ibihugu nyine byateye imbere byakize bitubamo ko nibyo bazanye demokarasi y'ibyo bya droit de l'homme. Bose babigezeho bate? Ibihugu byose byabigezeho ari uko bibanje gukora revolution. Revolution uzi ko mu Faransa habanje aba revolution, none ubu baka demokarasi, baka droit de l'homme, déclaration universelle etc. Muri Amerika habanje aba revolution yo kwipakura abongereza bari bakolonije barangije, ndetse haba intambara ya secession yandi yavanyeho esclavage etc. Muri Union Soviétique mu Burusi nubwo demokarasi itari yaza barimo barajyayo, ariko nabo bakoze revolution yavanyeho abatsari n'ibintu nk'ibyo. Abashinwa barimo bagerageza kubaka demokarasi babanje gukora revolution, biranatinda Mao Tse-tung biragwa bivuga, mbona ko batari bagira kubera ko revolution itararangira. None mu Bubiligi haba revolution. Revolution bazikora urumva ko nizo zikorwa mbere yo kubaka demokarasi, kuko revolution ziba zigamije gukemura ibibazo bihari by'ingutu kugira ngo babone uko bubaka demokarasi. Naelewa nuko uko bigenda, kuko baba babona demokarasi itakubakwa, ibyo bya droit de l'homme bitakubakwa, za fondamento society yicayeho zikiriho, fondamento uba za nkingi bijubeye. Ni no mpamvu buriya Paul Kagame yari avuga ibintu ko nababwiye ko ntari sectaire. Urumva igihe Kagame ari ku isaha 2 nanjye nkabona ni 2 wenda dushobora kure gusa wenda igihe tuba turebye ku isaha tutabirebeyeho impamvu itumye tureba ku isaha itari imwe, ariko twara ku isaha tukabona ni 2 twembi. Kagame aherutse kuvuga ejo bundi nabyo biri muri actualité muri ya nama y'inkotanyi igihe tukaga abayobozi bakubita tusa, aravuga ngo bya droit de l'homme, ngo human rights, ngo democracy, ngo hirwa bavuga ngo it can't apply here. Urumva donc aravuga ngo ibyo bya demokarasi na droit de l'homme hirwa bavuga ngo ntabwo byakunda hano. Nibyo kandi ibyo bavuga nibyo, ntabwo byakunda mu Rwanda rukigendera kuri ziriya fondamento. Urumva ikibazo cy'amoko kigihari,
kitaraba apurani cyangwa ngo habe hari inzira ziganisha abantu b'abanyarwanda babona bakizere ko kirimo gikemuka. Hari abarevolutionneri berekanye plan, akavuga ati wenda bizatinda ariko dore plan. Ikibazo cy'uturere n'abarevolutionneri berekanye igitekerezo revolutionary cyo gukemura ikibazo cy'uturere. Le clivage de terroir, ikibazo cy'ucyate kuko ni ikibazo buriya bamwe bakigana bayanduka ngo ni icyuka n'iki. No, inyuma ikibazo cy'abakigana abanyanduka burya hari ikibazo cya terroir kitari configure kuri ariko gihari kandi kiri relevant. Urabyumva? Kuko ntabwo wambwira ngo umuntu nkanjye wo mu Mutari iwacu harashyuha iwacu, donc le terroir iwacu n'ahantu hashyuha, ahantu harambye gutya borora abantu barorora kubera ibyo iki, donc inzuri iki haranera. ngo ubwira ko umuntu wakuriye muri iyo terroir adafite atandukaniyeho n'abandi wakuriye par exemple za komine z'Ibutare batera ibijumba ikaza imishoro, mbese hakennye hari surpeuplé, hataba ubutaka, abantu bicucitse tusa, ngo uvuge ngo abantu mwavukiye bazakura iyo terroir ntibe influence. Donc ikibazo regional ni ikibazo gikomeye kigomba kubonerwa za solution révolutionnaire ariko bigomba kugira. Urabyumva? None byo mu bibazo mwaba mwabiboneye ibisubizo byazo by'ingutu byamunze societe ya Nyarwanda, mwaba mwabiboneye ibisubizo cyangwa mwashyize hariya ku meza ibitekerezo révolutionnaire byabindi abaturage batavuga bati ibi ni okay, bati byaduhagurutse, cyangwa d'autres élites badahirimbana ariko des élites babibona bakati ibi ni révolutionnaire byaduhagurutsa. None icyo gihe mugatangira kubaka demokrasi, mugatangira kubaka leta ishingiye ku kiremwa muntu etc. Kuko icyo gihe noneho ibishoboka. Naelewa? Noneho reka ngaruke sinzi ubwo nahisubiye inyuma. Bariya rero nyine bari muri fuite en avant, n'ibigiro kuvuga ngo demokarasi ni fuite en avant, kubera ko badashaka kwijena ngo bafate les moyens zangombwa zaba intellectuel human resources zabiza amafaranga by'umwanya ngo batekereze ku bibazo by'ingutu bayibonera ibisubizo. Ahubwo bari muri position mu byane navuze ubushize byo gukora fuite en avant kugira ngo bipositione gusa babone ko bari kujetikira, ko bari gushakisha ibisubizo by'ibibazo gusa, bipositione rero agira impinduka zibariya babajye muri za poste. Ejo bundi tuzongeye tubabone hano bahunze. Urabyumva? Bahunze nyine kuko system baba iyo poste bagiyemo ziba zishingiye kuri system n'ubundi itabaye revolutionnaire, by'ibibazo by'ingutu bijyari gusa babipfundikiye bavuga ngo ushaka demokarasi babeshya, none bikabaturikana bakongera bakirotuva bahunze. Nkuko Nyamwasa yahunze, nkuko Dasingwa yahunze, nkuko barujugira bahunze, nabo banga kwiga ibibazo bavuga ikihutirwa ngo nukubita abahutu, ubundi ngo ibindi ngo tuzabyiganya. Dore abyumva. Noneho bakaba rero bari muri abyo nyine fuite en avant, la fuite en avant. Nabo bara muri débat kuva ese ngo amoko ariho cyangwa ntabwo ariho, wese bigira gutekereje. Mbo aba bajene rero bo barihebye, urumva, kubera ibyo abasaza nyine bayoboye bajene bagenda bakumva ibyo abasaza bavuga. Nk'uyu wambaje c'est un jeune akora docteur agiye gukora recherche. Abajene rero barihebye bumva ibyo abasaza bavuga, bumva za discours zose, bakajya no mu bitabo rero ugasoma igitabo cyanditswe n'umuhistoriye docteur ku kibazo cy'abahutu n'abatutsi ku mateka kingana n'itafari kingana gutyo, ukagisoma mu paji 1000 warangiza ukavuga ko ntasobanukiwe.
ibi ni biki none abajene rero barebye baravuga ngo amoko je m'en fous urumva c'est grave et hashtag c'est catastrophique ça veut dire quoi nabyo ni kimwe no kwa kundi waza n'indi démarche uhamagara abapompier bicara hariya abafasha akarahure noneho bagahita nyine bakizimya moto bagahita bavuga ngo bakabona umuriro urashya muri ka kabati ngo ka kabati kari gushya n'iki byose ngo ariko uyu muriro ngo ntacyo umbwiye ngo je m'en fous urabyumva noza amoko ubona abantu bashaka guhunga ikibazo cy'amoko bava ntariho cyangwa je m'en fous mbese bakora nkaho amoko ubwacyo ari ikibazo ku buryo bavuga bati tuvuze ko atabaho cyangwa tuvuze ngo je m'en fous cyaba gikemutse nyamara kandi amoko ntabwo ari ikibazo ese amoko mu Rwanda yigeze ari ikibazo ikibazo cy'amoko mu Rwanda ni ikibazo cy'ivangura ry'amoko urumva ntabwo amoko ubwayo ari ikibazo kuko muri Uganda haba amoko 28 muri Kongo haba amoko 250 muri Kenya nahabaye haba amoko 42 ibintu nk'ibyo hano mu Bubiligi habamo kandi burya bitera n'ipfunwe nyine kuva amoko mu Rwanda ngo amoko tusa nyamara kandi burya ku isi hose kuva isi yabaho dans le temps et dans l'espace kuva yabaho kandi hose kuva umuntu yabaho abantu bagendera kuri za kumoko bagenda kuri za terroir niko za société zifonctionne community abantu bagenda kuri za communauté nta soni biteye nta namwe batagera kuri za communauté d'ethnie communauté z'umuco communauté de race communauté de terroir bien nahoze mvuga etc c'est la nature humaine ibyo ni identité z'abantu ntabwo rero uvuga ngo identité ngo ntabwibaho ngo uzaba ugikemuye no iyo bavuga ngo amoko je m'en fous cyangwa amoko ngo ntabaho ngo hari nabo hari uheretse kumera nabi bavuga ngo ndashaka kuzana ubwoko ngo bwa gatatu ngo bwa kane ngo bw'abahutsi wowe navuga nti ndi umutsi kwa ngo yewe umudokiteri wembwiraga tunaziranye cyane we arakaye vraiment ngo urashaka kuzana ubundi bwoko ngo bahutse ngo n'ubundi buriya bwoko bibazo bwaduteje ngo ntiturabivamo ngo roza ko iki byose ngo uradukoraho donc ibyo rero nabyo mbigeranye n'iki ni nk'uko waba ufite ikirenge tuba ufite ikirenge kiriho amano 5 icyo niko Imana yakiguhaye ndetse Imana ibonye kuko bavuga ko la nature nyine l'homme yagiye yevoluwa nyine murabizi nyine ibya evolution ya Darwin kwa Imana ibonye ugiye hari igihe izabona umuntu kugira ngo agire équilibre rutaho ikenewe n'ibintu rya gatandatu kamino rya gatandatu noneho ukabona ufite amano Imana yagoye kugira ugire équilibre noneho amano ukarwara amavunja ukarwara amavunja ugahita uvuga ngo yewe ufite ikibazo cy'amano ngo aya mano yanjye none ikibazo ntabwo ari uko ufite amano wowe handura amavunja d'accord amano yo ntacyo atwaye ikibazo nuko amano yawe arwaye amavunja naho ujya gutema ino cyangwa Imana yazavuga iti yongere kiribwe ngo ino rya gatandatu twavuga ngo iryo nogo ryanzana ibindi bibazo ngo naryo ryazarwara ivunja ibyo rero tugire
ariko ubanza ikiganiro kiri gutinda cyane ibyo rero tubiveho turebe l'experience tubamo abanyarwanda ibyo tubamo bijyanye n'iki kibazo cy'ubwoko urumva ibyo tubamo experience de vie tubamo ihabanye cyane n'izi discours twumva n'ibi bitabo byandikwa byo kuvuga ngo amoko niyabagaho ngo amoko ngo umwami yaguhaga ubwoko nako ngo yogeraga inka 18 ngo wahindukaga umututsi ngo bakaguhindura umututsi ngo bakututsura cyangwa guhutura singizi ariko simwakagira imana mwe experience tubamo ko tuzi ko tutajya tubona abatutsi basa n'abazivamo nose icyo gihe nta bahutu basa n'abazivamo bageraga ngo bahakwe neza nk'ibwami nko kurya data twe kwa barya umugabe ko data nawe yari afite morphologie hutu nk'iriya ijya kumenya nk'iriya ibazivamo kwa cyungo kwa dobyumba muramubona uriya vice president wa FPR kuki nta batutsi tubona basa n'abaziva nka data yabonye inka yagize inka zirenze 100 kandi ntabwo yigeze mbwira ko byagezeho kugira umututsi ko tutababona abo batutsi basa gutyo ese iyo babageraga abatutsi bagize izo nka tusa bakoraga chirurgie esthétique habagaho clinique hariya ihita bahindura imisaya ikabagira amazuru maremare kayafite bakabarebare bakasa n'abatutsi kuburyo niyo mpamvu ngo tutagira icyo ni biki ko experience y'ubuzima twe tubona ko abahutu badasa n'abatutsi fondamentalement umuhutu ntabwo asa n'umututsi c'est tout morphologie simo burya urabyumva donc je m'engage je le dis quoi kuko ni ikibazo nakibajijwe ngomba kwisubiza iyo ubonye umuntu ufite morphologie y'intutsi ubona ututsuye ebye c'est radical ngiye kukubwira urya ntabwo aba ari umuhutu c'est tout c'est aussi simple que ça donc umuntu ututsuye w'umunyarwanda burya si umuhutu ashobora kuvuga ngo ni umuhutu akirwa biririmba agira ati ko si umuhutu urumva wowe raba iki soit ni umututsi donc wa vrai yasima soit ni umututsi wita umutu wahinduje ubwoko kuko phénomène yo guhinduza ubwoko ndumva ngiye kuvuga ko nzanayigarukaho phénomène mu Rwanda itabajitoma handi mu zindi société za Afrika z'amamoko nyine nirwa banegosiya kujya amoko abandi kujya amoko 42 par exemple muri Kenya yubaka état nation yitwa Kenya négociation ikibazo cy'ubwoko ku isi yose gihora ku murongo w'ibyigwa kugira ngo amoko abandi kuko bazi yuko ni ibintu naturel amoko ni abaho kandi abantu bayagenderaho uturere tubaho terroir zibaho kandi abantu bazigenderaho ahandi rero benizo ikibazo donc la problématique communautaire ihora ku murongo w'ibyigwa buri munsi baba bashakisha za solution kugira abantu babane batsangira ubutegetsi basangire souci bagire bate umva rero nyine icyo nashaka kuvuga bira byihindura ry'amoko ntabwo biba handi wenda bibaho gake ariko c'est pas phénoménal nko mu Rwanda il y a par exemple ni spécificité
ikibazo cy'ubwoko mu Rwanda igikomplexifiya urumva udashobora gukora nk'aho itari iyo complexity ku buryo par exemple nk'iyo bavuga ngo ari uzi ko tujya tubyumva n'ejo bundi nabonye witwa Mureme w'umuhanga cyane umuhanga wandika n'ibitabo ibintu by'amateka ejo bundi hari ibintu yanditse nyine avuga ngo ikibazo cy'u Rwanda ngo bigomba kuzagera aho nyine abahutu n'abatutsi ngo bakanegosiya bagasangira ubutegetsi akavuga ngo uburyo nicyo cyakemura ikibazo cy'abahutu n'abatutsi Rusesabagina rero muzi ko yigeze kubivuga mu kiganiro yakoze muri Australia ejo bundi munsi yashize navuga ngo abahutu bagomba kuzasangira ubutegetsi n'abatutsi urabyumva sinzi n'abandi baherutse sinzi undi muntu uretse kubivuga nawe w'igikonyozi muri ibi bya politiki bikunze nako kuvuga murabizi nyine igitekerezo nk'icyo cyuko abahutu n'abatutsi ngo bakwiye kuzasangira ubutegetsi ngo aricyo ngo nicyo kibazo ikibazo cy'abahutu n'abatutsi ngo ni isaranganya ry'ubutegetsi tubyumva kuva kera burya hari ibitekerezo nk'ibyo uhita ucyumva nyine ukumva kiri sexy urumva igitekerezo kiri sexy kiri sympathique noneho abantu bose bakacyemera kubera ko kiri sexy yumva rwose ntibirirwe bajya ariko wakigarata gutya wareba munsi nyine ukabona nta reme gifite nubwo kiba cyanditswe na Mureme ariko nyine kidafite ireme ngiye muri rya ryongomara ry'abagabo donc ukibaza kuki gisa n'icyemewe les élites bose bakivuga ese nk'ubu tuvuge ko bibaye nk'ubu bavuze bati Arusha wenda les Américains donc babandi la communauté internationale ngo ikunda kwintervena bati allez Rukokoma Arusha ati ku murongo w'ibyigwa turashaka kugabanya ubutegetsi abahutu n'abatutsi ubu none twahita turebana da rwose batangiye kurebana ese nka Rusesabagina ko yabivuze par exemple ubu bibaye niwe wahagararira abahutu kandi ni umulideri ukomeye cyane tegeka impuzamashyaka icyo yabivuze bitaranashwana hakirimo n'ingabo na CNRD tusa umwe mu balideri bakomeye b'abahutu niwe wahagarariye abahutu ngaho nimumbwire yagira legitimite yo guhagararira abahutu twagira mu ngufose nawe ajya bivuga yahagararira abahutu yagira legitimite yo guhagararira abahutu ndereye he ngo ko wenda bavutiye kuvuga abahutu bo mu nduga n'iki ndereye umukiga wemewe cyane muri FDI yagira legitimite yo guhagararira abahutu ni urugero kwa ninde wahagararira abahutu ese abahutu bafite possibilité ubushobozi bwo kuba communauté baterana les élites hutu kuko data abaturage tubihorere ko encore une fois byose biragire muri les élites hutu bafite bari bagera kuri maturité communautaire yaba permeta guterana bakavuga bati umulideri wacu w'abahutu nguyu bakamwaduba ariko usanga bavuga ngo abahutu n'abatutsi nibatangira ntago abahutu n'abatutsi bashobora gusangira kugabana ubutegetsi sur iyo base ubu ntibishoboka wenda byazajwe ku kindi gihe ariko birasaba revolution birasaba nyine kubanza ibyo nzabigarukaho ikindi gihe nyine ukuntu icyo kibazo cyakemuka cy'abahutu n'abatutsi uko ngiye mbibona kwa urabyumva ariko ubanza
ndimo kuvangavanga ariko ibitekerezo biri gupasa ndimo kwexprima neza nuko ikiganiro wenda bazagicamo ibice bibiri. L'expérience de vie rero ni ibyo ngibyo tubamo yuko donc voilà donc sur le plan naturel physique ibyo tubamo tuzi twakuriyemo tubamo nuko umuhutu typique adasa n'umututsi typique donc navuze mvuga yuko ututsi soit n'umututsi assumé soit n'umututsi wahinduje ubwoko soit n'umuntu w'umuhutsi iyo nita abahutsi donc n'umuntu uvangavanze ariko ufite amaraso y'abatutsi. Ibyo nabyo rero ko bavuga ngo bya bindi système patriarcal ngo ubyawe na se w'umuhutu ngo ari umuhutu ibyo nzabigarukaho nabyo bijya ni se Hutu revolution bizaza muri ya cya kiganiro nzabaganirizaho cy'ukuntu mbese twakaborda la problématique y'utututsi kuko birya c'est débile birya yo kuba ni byumvikana birya yo kuvuga ngo donc umwana ufite se w'umuhutu ngo bwaba ari umuhutu umwana ufite se w'umututsi ngo bwaba ari umututsi bikabirangira aho ngaho ntabwo ariyo experience tubamo suko barabivuga ariko siko biba bimeze ntabwo ari umuhutu kubera ko afite se w'umuhutu ntabwo ari umututsi kubera ko afite se w'umututsi biba ari plus complexe que ça mu buzima bwe muri experience no mu buryo areyona muri société n'uburyo abayeho n'ingaruka ibyo akora bijyanye n'uko abayeho bishobora kugira kuri iyo société ku bahutu no ku batutsi no ku baki urumva c'est plus complexe que cela ariko fuite en avant ngo iso n'umutu donc umutu bakagira gutya bakavuga ngo baragikina c'est pas comme ça. Ejo kandi barangiza kumva barimo kurira ngo saga twaratugambaniye ngo yatangaga amabanga mu nkotanyi ngo kubera ko nyine yari umututsikazi ngaho ubwo se nawe biba bije biti kandi ari umutu afite se umutu ni umutu w'isagatwa ubwo se mubizanye mute kandi donc l'expérience y'ubuzima abantu habamo nawe ça n'a rien à voir n'ibi bidiscours niyo mpamvu ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kitajya gikemuka ariko nzabigaruka ibyo byose ubu ndimo kuvuga nyine none icyerekana ko abahutu n'abatutsi nyine babaho kandi batandukanye. Iyi ni experience tubamo nyine donc toujours muri ibyo nyine bya physique buri munyarwanda wese kandi iri kibazo rero nuko ibi ngibi mvuga bya experience tubamo nuko umunyarwanda wese ari conscient yabyo cyane cyane ujijutse etc. Ibyo byose mbavuga babizi. Iyo umuntu aje akakubwira ngo ndi umuhutu atutsuye urabyemera ariko kubera ko wabonye atutsuye ukagira duto ugahita utegereza yajya muri toilette wowe ugakubita urutsinga umuntu umuzi neza urumva agahita aguha ibye byose noneho yagaruka ukisetsa nyine ukatese bya ariko wabimenye mukabana mukabyabyana gutyo. Niyo experience y'ubuzima tubamo. Abahutu n'abatutsi ntibasa nose donc typique umuhutu typique wandi bita bantu muri morphologie umuhutu n'umututsi ntago basa. Kagame par exemple n'umututsi typique bazivamo n'umuhutu typique nose mubona basa. Muba hari umuhutu wari wabona ufite ikibuno nk'icya Rwigemera ntuzane ngo Rwigemera yanyoye amata kuva abahutu banywa amata menshi nabo kameme abahutu banywa amata nabo bakire bari mu gihugu. Ari umutu wari wabona wavure utari imvanga utari hutsi tusa ufite ikibuno nk'icya Rwigemera
ese kukivuga ngo abahutu n'abatutsi ngo ni kimwe ngo ni ukubera ko bamwe ngo bagiraga inka turakuye kwa reka kuri icyo ngicyo cyonyine. doko rero abahutu n'abatutsi fizikoma ntibasa, ariko kubera ko bivanze cyane bavamo biriya by'abahutsi n'iki byose, ushobora kubona umuntu nyine ukamwibeshyaho kubera ko ava icyo gihe. rero niho haza ya kiriteri yindi njya mvuga igihe cyose yo kugira ngo mumenye, haza birya nita notoriete publique. urumva iyo ubonye umwibeshyeho uhita ubaza, kuko u Rwanda ni rutoya, abantu bose baba bazi cyane cyane parmi les élites y'abanyarwanda ni bakeya, tuba tuziranye hafi ya twese. ntubura uhamagara rwose niba uwo muntu utamuzi agahita akubwira ibyo byose, agwira se na nyina n'ibisekuruza. noneho ugarokupa iyo done ukayishyira muri ka kayunguruzo njya mvuga, ukayirokupa na ya done y'uko asa nyine wamubonye, ukarokupa ugahita uvuga uti uyu muntu dore uko nzamwitwaraho, kuko ibi byose nicyo biba bigamije. iyo umuntu akuri imbere mu Rwanda, kubera ko ikibazo cy'u Rwanda cy'amoko gikomeye, iyo umuntu akuri imbere mujye kwinjira en contact, mujye kugira ibyo muhuriraho, mujye gukorana business, ugiye gushaka iwabo, mujye guturana, mujye gukorana mu kazi, mujye kwigana, ukeneye kumenya ubwoko bwe awe kugira ngo umenye uko witwara. s'il vous plaît, iko bimeze. uba ukeneye no kumenya teruwari ye, akarere avukamo aturukamo n'iki byose, niko bimeze. ko ni ikibazo cya teruwari mu Rwanda nacyo cyafashe intera kuva yakudeta cyafashe intera muri leta z'abahutu, urabyumva, cyane cyane nyine mu bahutu kwa. hanyuma rero ubwo narivuze nyine ku byerekeye donc naturellement ko abahutu bameze n'abatutsi. noneho rero memo umuco nzakoraho ikiganiro cyihariye, kuko nkuko nababwiye nyine kuri jyewe uriya umuco bita umuco nyarwanda ni umuco wa gitutsi, kuko ntabwo bishoboka yuko niba koko nkuko byanditswe nkuko tubizi abatutsi baragize abahutu abacakara imyaka 400, ntabwo bishoboka ko abahutu umuco wabo, kuko wenda barawubasanganye, umuco w'abahutu wari uhari, wenda baba barawugumanye kandi ari abacakara. nkuko bigenda mu bintu normal, le maître niwe impoze umuco, kuko umuco c'est un enjeu ikomeye, c'est un enjeu de pouvoir, un enjeu de domination, c'est un enjeu d'impérialisme, c'est un enjeu d'hégémonie. umuco niyo mpamvu burya abazungu mbere yuko baza gukoloniza baranza kohereza abapadiri kugira ngo babanze batuzaniremo umuco wabo w'igikristu w'iki byose. nuko rero niyo abahutu barabacakara b'abatutsi imyaka 400, ubwo nyine umuco bafashe n'uw'abatutsi. ariko nubwo bwose abahutu bafashe umuco w'abatutsi, ariko ntabwo nanone kubera nyine ibyo by'ubucakara hari za dimension zimwe z'umuco wa gitutsi batari bagira access, batagize access, batagezeho. niho rero ubonera yuko ubonera ubwo nanone ndavuga muri experience ibyo tubamo mu buzima, simvuga ibya discours, simvuga ibitabo, ibyo ubuzima twe experimenta, ubona ko hari utuntu tumwe na tumwe wakwita turanga abatutsi tutaranga abahutu, urabyumva. ndatanga nk'urugero, donc ibintu mbese twakwita nka sous-culture cyangwa nka mentalite, ariko
mbese ubona mu batutsi ntubibone mu bahutu duhere gusa ku byo twumva tuvuga twakuze twumva n'ubu twumva biriya by'uko bavuga ko abatutsi bari delure kurusha abahutu nk'uko Valéry Giscard d'Estaing yigeze kubivuga wa mu perezida wahoze w'Ubufaransa we yavugaga ati njye najyaga mu Rwanda ku ngoma z'abahutu nyine kwazaga ku ngoma ya Habyarimana aje guhiga yakundaga guhiga kaza guhigana na Habyarimana noneho agahura n'abantu bitari muri protocole umva bahiga muri hoteli aho yabaga ari abantu bamuserivaga b'abanyarwanda abagendanaga bamutwaje ibintu byo guhiga abandi barinda ishyamba bagira gute abagore yahuraga nabo wenda baje kuryamana tusa noneho akabaza ati umututsi gutyo kuko abazungu ibyo barabibaza iyo bageze mu Rwanda burya niko bigenda wowe ko yagendaga haza kenshi yaje kuvuga ati icyo mbona yabivuze nyine jenoside imaze kuba bamubaza bati by'abahutu n'abatutsi ati wowe wagenze mu Rwanda kenshi utagiye uri perezida ukaba warabashe kwegera abantu ati abahutu n'abatutsi batandukaniye hehe noneho Valéry Giscard d'Estaing aravuga ati cyo kora icyo nabonye ati abatutsi bari plus delire que abahutu delire ni ukuvuga umuntu mbese ufite kwa kundi bavuga arakamiritse donc ni umuntu kwa undi bavuga nk'umwana bakabateka akana karashabutse voilà barashabutse niko yavuze ko bari delire ko avuga ko ari byo yo observer donc bya nimvuga experience ati muri rusange aho nagendaga ati iyo nakoparaga bambwiye ko ari abahutu bambwiye ko ari abatutsi hari uko bitwara abanyitwara uko ibyo bakora uko bagira ati nabonye bari delire yakaba ari observation mu buzima ari byo mu kinyarwanda nyine bavuga ngo bagira ngo amayele iyo bashaka kugira nyine pejorative gukora amayele uko mbese ari imbyarya amayele bya nini nahoze mvuga kare ukabona iyo tendance ira yuko bashabutse voilà ibyo nyine bya bindi twumva nko muri ibi byatubayeho muri za violence zabaye usanga igihe cyose bavuga ko habaye violence zakorwaga n'abatutsi inkotanyi abakada abasirikare inkotanyi abakada abakiya intore tusa hakaba n'inzakorwe n'uruhande rw'abahutu interahamwe abasirikare b'abahutu biki byose donc usanga chaque fois baba abazungu b'abanyarwanda babye experience bavuga ko baticaga kimwe urumva batabikora kimwe kibaza umwitwa Masabo yahoze adutemanya ku ikondera avuga ukuntu baje kumufata abatutsi nyine b'inkotanyi baje kumufata bari abatutsi basikaye inkotanyi ariko bari kumwe n'abatutsi b'abarescape bari aho bamwe baziranye nawe n'abandi bataziranye ariko b'abatutsi kwa avuga bapanze kumwica akasobanura ukuntu yatangazwa n'ukuntu babikorana n'ibona bikona ikinyabupfura utamenya nyine doko bakavuga ati abana se tubaye icyo kurya bakaba icyo kurya bakati se tukugeze hariya bakagenda hari aho yageze nyine yagiye gusura abantu ababwira ati nimureke nsuzuma bagategereza akajya kumusuhuza kandi bapanze kumujyana kumwica abyumva mbese ukuntu byagenze kugira adapfa hajemo miracle ariko nyine akavuga ati bagabikora nyine ku buryo ushobora kugenda ukiroturuva bagukwiza agafuni ku munota nyuma niho wamenye ko upfuye urumva ibyo rero tukabisanga muri za témoignage nyinshi byo gutumiza abantu bajye mu masoko ngo bajye mu manama urumva kamwe gutumiza abantu benshi batuye hano warateguye kuzabica mu nama n'operation igoye operation dapfa igoye guhisha
ariko bakayorganiza bakageza ubwo babashuka abaturage bakagenda bazi ko bagiye mu nama barabikoze imaze iminsi bakabitegura benshi bamara ko barasambura intwaro baziteguye n'iki bakabica bo bakabona bakabibona ko bibaye bari gupfa benshi nyine ntibayibone ko doko n'ibindi doko ngano urumva ko le rapport à la violence simwe kuko témoignage tubona nuko abahutu wowe nta mukuntu uzicara niyo twarabibonaga bitabavuza induru akabata kubita abantu ntarebe yuko CNN iri gufilma ibyo ahubwo yafilma ahubwo akiyerekana agatema akaba antukaba iyo abahutu selon les témoins uko tubyumva nyine ubuhamya iyo abahutu bagomba kukwica warabibonaga ko bagiye kukwica nyine kuko bamanifestaga de manière d'une autre bagiye kukwica donc nous kuvuga ngo hano naho le rapport à la violence l'assassinat abatutsi ntibabyitwaramo kimwe n'abahutu hari za tendance zitandukanye donc ibyo niyo experience abantu baviva urumva ejo bundi twagira mungu kandi urukokose rukomakora urukokoma muziko nyine nawe arimo avangwa amoko ntaba akajya agira cyane ariko bikamucika bikunza kumucika kwa rimwe byamucitse ariko kujya impaka n'undi muhutu witwa w'umutegetsi nawe wari ukomeye ku bwa kabiri no kwa Habyarimana twese batware w'umukiga w'umurero noneho bakomaza kumbwira ati mwategekaga gihutu urabyumva ni nko kuvuga ngo hari uburyo abahutu bategeka n'uburyo abatutsi bategeka nawe ubwe kandi rukokoma ari mu bantu ba mbere bazi abatutsi cyane kuko akunda no kubyivugira ko abazi cyane yevoluye mu by'abatutsi cyane donc arabizi ibyo abavuga babizi n'abahutu nyine nawe barimo kuko afite voilà quoi baba bateka gihutu kandi ibyo abavuga nibyo ntabwo hano nshaka kuvuga ko abatutsi bategeka neza kurusha abahutu cyangwa abahutu bategeka neza kurusha abatutsi ndavuga gusa ko ibyo kuko bavuga abahutu le rapport au pouvoir y'abahutu ntabwo ariyo le rapport au pouvoir y'abatutsi yewe nabaye mu ngoma ibya Kayibanda byo nayo nkiri umwana ariko ibya Habyarimana iyo ngoma narayibonye yitwaga ko ari abahutu nyine aribo bari au pouvoir ni ejo bundi y'inkotanyi nayibayemo y'ingoma y'abatutsi bari au pouvoir ubona ko kuko ingoma nitanga loto niyo itanga yemerera cyangwa ntiyemerera uburyo abenegihugu bitwara iyo uravye ukuntu abenegihugu bitwaye mu Rwanda n'ukuntu abenegihugu bitwaye kuri ya ngoma y'umuza ntabwo ari cyese para n'ubushobozi par exemple nk'ubu icyo nabonye ndatanga ingero ebyiri gusa le rapport ku bintu le rapport à la consommation matérielle n'uburyo ibintu n'uburyo umutungo n'uburyo ukoresha le rapport à la consommation ntabwo ari imwe ndatanga urugero konsa ibintu byashobokaga kuko nigenda nakuriye muri ngoma ya kera nk'ubu ngubu mu Rwanda narabibonaga ejo bundi mbaye nahamaze imyaka 7 nkagira shoke kwa nk'umuntu w'umusore cyangwa w'inkumi harangiza kwiga kenshi cyane bibaho cyane yatangira akazi muri mise cyangwa muri ahantu runaka nyuma y'amezi 6 akaka nk'inguzanya akagura imodoka wenda yambakeye n'icyo ariko akagura imodoka
akandi akodesha ahantu mu Biryogo cyangwa akodesha i Remera ahantu Nyakabanda ariko akagura imodoka. Donc ukabona ko muri hierarchie y'ibintu agomba kugura mu mafaranga abona imodoka ije mu bya mbere. Hariho kandi ndibuka njyewe turagiza université dutangira gukora cyangwa etc. Kera iyo warangizaga iyo washobora kwibeshya umaze ku mezi 6 utuye mu Biryogo ukagura imodoka abantu bose bari kuguseka ntabwo ari no kubitinyuka. Ndavuga abahutu kuko abatutsi bo icyo gihe bo baranabikoraga. Icyo gihe abatutsi barabikoraga nuko gusa tutabyitagaho cyane. Icyo gihe ntabwo mbese ntabwo nari mfite na za outils zo observa mfite ubu ngubu zo kwanaliza kwa icyo gihe cya kera kubera ko niwo muco w'iyo ngoma niko muco w'abahu nuko niyo mentalite y'abahutu wagomba kubanza iyo utajya akazi wagombaga kugira ngo witwe vraiment umuntu uri serieux quoi uri serious batavuga ngo urimbwa ugomba kubanza kwa kenshi abahutu baga bavuka mu miryango nyine y'abantu b'abahinzi l'élite hutu niho yarimo yemerija kwa wagomba kubakira inzu iwanyu y'ibati y'amabati nibura akaba ari cyo kintu cya mbere ukora ukanabasukuraho gatoya nyine. Ibyo wamara kubigeraho ugatangira kubaka inzu i Kigali yabyumva cyangwa se mu mujyi ahantu mbese niba ukora ibyumba kubaka inzu wenda data ukaba wagura imodoka wenda yanzu ugeze nko kuri rento ariko akaba nuko byabaga bimeze bakawutura umuntu w'umugabo. Iyo wajyaga ukunda nko kujya nk'ibi ngibi bya za boîte ibintu byo kwinjoyinga life kudepansa amafaranga mu bintu bya loisir. Donc le rapport au loisir nayo ntabwo ari imwe. Wenda tuzavuga ko mu muco global tuvuga umuco ku buryo urambuye ariko le rapport bagira ku bintu byo gufuraha ntabwo ari imwe. Ubona ko muri milieu z'abatutsi si ukuvuga ko batari seriye nuko ibyo indangagaciro bavaloriza le loisir cyane kurusha abahutu. Nk'ubu mu Rwanda hari za boîte de nuit nyinshi cyane aho muheruka nyine haje ibintu ubwo wenda na mondialisation yatumye bigira umufuko kurushaho nuko bari abantu baraturutse hanze byagize umufuko kurushaho ariko si byo gusa. Tanga donc donc muri milieu z'abatutsi baba bari ancré yo kuba badepansa amafaranga yabo kugira ngo n'umwanya wo kugira loisir cyane bakanakora ariko na loisir mbese babiha importance muri hiérarchie ya consommation kurusha abahutu. Ibyo nibyo n'observa buri munsi kwa. Indi exemple ya nyuma ni byinshi. Le rapport à la sexualité, les mœurs. Ubona ntabwo uvuga ko ari byiza cyangwa ari bibi paraporo y'abandi ariko ubona ko nk'ubu par exemple nk'iriya filime yakozwe mu Rwanda kuri iyi ngoma ikaba difize ku isi hose iriya yakoze ku bintu byo kunyara no gukuna narayibonye mu Rwanda barayikoze mu Rwanda bakayireba nta censure yabayeho ndetse yahawe umugisha na leta au sommet de leta. Noneho mubona n'ibiganiro ku maradiyo nyine bijyanye n'igitsina mu Rwanda n'ibintu byabaye banal nta biriya kuriya ngoma ya kera uzi ko itashoboka ntushobora no kwimagina ko ibintu byashoboka urabyumva
ntabwo byabagaho. Donc le rapport à la sexualité muri milieu mwabonye nk'ejo bundi umuhungu wa Rwubusisi, donc umuntu umwintellectuel wize cyane ubu afite imyaka 80, hari ikiganiro yitse gukora ari mu Rwanda, waza ari umwiru wa Kagame ko ni na se wabo. We yaranavuze ati twebwe mu banyiginya twebwe iwacu ati twebwe ati gushaka mushiki wawe ntabwo kuryamana na mushiki wawe ntabwo byaga igitangaza ko wanarongora mu byara wawe cyangwa mushiki wawe cyangwa ibintu nk'ibyo. Ati twebwe ati ibyo ngibyo nta ibintu normal. Kwavuga ati ndetse akanabimotiva niba ari urwenya atanga simbiza ariko ari seriye. Avuga ati se ati tuvuge ufite nk'umutungo uri umusore utunze ibintu cyangwa iwanyu batunze ibintu, noneho ukajya gushaka umugore uzaza kwinjoyinga ibyo bintu hamwe nawe mu yundi muryango mudafite icyo muhuriyeho, kandi hari bashiki bawe, hari babyara bawe, hari mufite icyo mupfana, bari kuza wari kurongora akaza mu bari profita numva donc ni inyumvire yindi. Murumva donc urwo ni urugero. Reka ndangirize kuntu dufate abangabo bavuga ngo amango abahutu n'abatutsi ngo ni kimwe. Nose nk'ubu hari amazina mu Kinyarwanda ntabwo bajya tubidusobanura, bizwi ko abahutu batayitwa, keretse yari sitayeho. Nko kugira ngo ubone nk'umuhutu tuvuge witwa Rwahama, arabuzi. Kugira ngo ubone nk'umuhutu witwa hari utwo nanditse witwa Kimenyi, hari abamuzi. Ushobora kumubona yasitaye kuri iryo zina, ariko c'est rare wamubona, ariko vraiment njye sintawe nzi, ariko wenda umubonye ni wa muhutu wararisitayeho kubera ko umuryango wakurutse mu batutsi cyane, byahatsweyo, cyangwa se ni imvange cyane, nyina ari umututsikazi noneho akonvenka ise yuko bitizina bitutse mu muryango we tusa. Ariko ubundi nta muntu witwa Kimenyi, nta muntu witwa Makuzi, nta muntu witwa Rusagara, nta muntu witwa Rutsindintwarane, nta muntu witwa Karasira, nta muntu kazi witwa Murebwayire, witwa Kayire. Donc uhuye n'umuntu kazi wundi typique, ndavuga rwose utavanze, wundi ubona ukabona nyine byane navuze bantu umuntu kazi. Namaze uti twandaga bati nitwa Munanayiri, urabyumva. Donc icyo gihe avuga ati ok c'est bien, nyine kisetsa nyine ukabati ok baguha agafanta nta kibazo, ariko ahizona ko ati normal. Ahita una telefone justement ugashakira uti se yabaye adoptari bebe na famille z'abatutsi zihisi nta cyangwa se byagenze gute. Urumva none se nk'ibyo, kandi ibingi by'amazina c'est phénoménal, c'est un phénomène, ni byinshi ku buryo bigeze byageze ubwo abantu nyira bati iryo zina ryagiye utuje n'izajye bakabare bagatangira kuvuga ngo ubwo bari abana bitwa Nyangimana, Rugizimana, Twagira Imana, ati we n'abahutu muri Lesotho. Donc none se niba abahutu n'abatutsi ari kimwe, kuki bitwa amazina atandukanye? Ariko voilà, donc rero abahutu n'abatutsi ntabwo ari kimwe. Ntabwo ari kimwe. Nk'iyi ngoma ibingibi by'ubuteruzi, wenda ndangiriza aho ngaho ko umuntu ntabwo yazanabivaho, ariko tuzajya duha tubigaruka. Nk'ibi by'ubuteruzi guterura, ibi byo guterura ibindi nyine muzi ko ari terimi igezweho, byamyeho nyine ko ni ibintu bya karinga kwa byo guhakwa, guhakirizwa. Ku ngoma y'abatutsi abahutu baterwaga ibindi, ku ngoma yiswe y'abahutu abatutsi baterwaga ibindi.
aba barya ba les élites bente bari barentege nabo babagurije nyugo hakwa quand même un peu no voilà agatero ariko se ni kuki batateroga kimwe ejo bundi Rukokoma toujours yarabivuze mu kiganiro arimo agaya nyine akritika wa undi yamuremye perezida wa Sena wa muhutu nyine umukozi ndi ku bwabo avuga ngo we n'umugore we rwose ibintu bakora barakabya barakizwa terura cyane akavuga ati kuki batareba yuko nta mututsi wakora biriye urumva wa mugani uzareba ibintu aba bakoze abahutu ukuntu bateruye ibibindi bakiyandarika cyane donc les élites kuva inkotanyi zafata ubutegetsi rwakabije nka birya yakoze yafashe ingabo yayoboraga ingabo z'abahutu bo mu mpunzi zitaranatandukana z'iyi FDLR foka afatamo ab'ingenzi 120 abashyira akabarebe n'abayishyira akabarebe ese burya nk'igihe inkotanyi zarwanaga burya hari ukuntu wenda leta yo kwa Habyarimana bashaka kunegosiya ku buryo Kagame bamugera bakamunegosiya agafata nk'abasirikari 120 b'ingenzi mu nkotanyi agataha akajya est-ce que ibyo bintu ni imaginable iyi myitwarire y'abateruzi b'abahutu b'abayelite kuntu ibintu bakora kabira byabarugira bakora byo gutanga abahutu bakaye byabarucagu ibi byaba bari abana bansekarije ibi bya mbese abo bahutu bose mbese biteye ubwoba kwa bageraho bakanavuga ati mama yaransambanye ari abakoloneri bamurekezi ati mama yansambanye docteur ingénieur tout ça ivuruguta mu byondo mu rwego rw'ubuteruzi bare mukuru arida bakandika ibitabo kuri Ingabire bijya byose le rapport ku buteruzi ko n'abandi batutsi hari abatutsi b'abayelite benshi bari barabayintegre na regime z'abahutu kuki batakoraga biriya kandi nabo baraterwaga kuki baterwaga mu bundi buryo bagahakwa nabo ariko mu bundi buryo ntibiyandagaze cyane ese aho hari question mark urumva hari ibintu kamwe mu bitandukanye abato n'abatutsi byinshi ibintu bya disco ibyo encore une fois ngaruka iyo ni experience tuba tubamo none ukumva abantu babahanga abanyapenge bo bari kuvuga ibindi bavuga ko ngo ari uko bimeze kwibaza babuntu cyangwa bandika ibitabo bandika ibindi bintu mise kamwe mu grave c'est vraiment yewe mu bintu bizatuma ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kidakemuka c'est la vérité nyine ntabwo bashaka kukireba ngo bakirebe en face uwo umuti bawumwe ariko nibura ushari ariko bawumwe none tutumwe twavance arabyumva tugeraho aho kugira ngo aba bana nyine yakuya nk'imbaga ko abajene ko ça m'intéresse ko rwose nubwo ari kosa ryabo n'abajene kujya bagume mu byo kujya bujye bavuga ngo amoko je mafu kandi muri experience yabo basufura amoko basufuza abirwa nabo badashobora agomba kubanza gunica ngo arebe wabwira niba umuto yari umututsi ariko hanze atamoko je mafu donc il faut que twafronte ikibazo tukazageza ubwo aba bajene bazajya bakakora hashtag yindi ivuga ngo ubwoko je m'en fous pas ariko ntabwo babunteye iyo ni hashtag ya serious ubwoko ntabwo babunteye
ndi umuhutu nzi ko uraho uri umututsi ariko nta kibazo binteye, nta menase numva. Iyo niyo hashtag. Rero kugira ngo tuzayigereho tugomba gukora revolution na nyayo yo kurevolutiona ikibazo cy'ubwoko mu Rwanda, tukacyaprosha uko gihagaze, tukamenya umuhutu n'iki, umututsi n'iki, byagenze bite kugira ngo umututsi ageze ubwo yesclavagize umuhutu nk'umwirabura nkawe imyaka 400. Niki comment on en est arrivé là kandi ahandi bitarabaye? Byagenze bite kugira ngo abahutu bakore revolution muri 1959 bere ku emancipe umuhutu? Ese umuco wa Kinyarwanda ni umuco wandi? Ni umuco w'abahutu, ni umuco w'abatutsi, cyangwa ni imvange y'imico yabo yombi? Icyari umuco w'abatutsi cyari ikihe mbere yuko besclavagiza abahutu? Icyari umuco w'abahutu cyari ikihe? L'identité culturelle y'umuhutu yari iyihe? Ibi kandi nigeze kubyandika article mu Gifaransa, muzayisome, iri kwa Musabyimana. Niki gituma ese abahutu babaho? Ese abahutu ni communauté sociologiquement? Ni communauté abahutu? Ese abahutu bashobora kunegosiya n'abatutsi? Kuri ibyo nise muri iyo article muzayisome, ibyo nitse la table intercommunautaire du donner et du recevoir. Kuko niko bigenda nyine, bya nahoze mvuga ngo ahandi bihora ku murongo w'ibyigwa n'ibyo baba barimo baraba banegosiye, umwe agashyira iki ku meza undi agashyira iki ku meza. Abahutu n'abatutsi banegosiye, abatutsi bashyira iki ku meza, abahutu bashyira iki ku meza? Ese niba abahutu barabaye abacakara imyaka 400, revolution yarabaye emancipye? Niba itarabaye emancipye se hari ukuntu abahutu bashobora kubaka Etat nation, societe bahuriyeho n'abatutsi bakabana neza muri harmoni batabanje kwiyemancipa? Birashoboka? Ngo bamenye ikitwa umuco wa gihutu n'iki, identité culturelle y'uhutu n'iki? Niki gitandukanya umuhutu w'Ibutare? Nako niki bahuriyeho? Niki umuhutu w'Ibutare n'umuhutu wo mu Birunga mu Ruhengeri bahuriyeho, uretse kuba bafite morphologie iriya ya bantu bameze kimwe? Ni ikindi kihe gishobora kubahuza? Kuko iriya morphologie nta kivuze ko, irakivuze ariko ntabwo ari un instrument ya cimenta communauté, kuko iya morphologie bayihuriyeho n'abandi babantu b'ahandi bo no mu karere. Hari abandi bantu basakuriye kandi badafite icyo bapfana neseroma hagati yabo. Niki gishobora, niba abahutu bataroturuviye identité culturelle y'umuhutu, bashobora guforma communauté gute? Ibi baba bavuga ngo abahutu baziyunge, ese birashoboka? Ibintu hari ibibazo byinshi nk'ibyo. Ibyo rero igihe abantu badashaka kubyibaza bagakora fuite en avant, cyangwa bakajya muri za solution zo kwiheba gusa za hashtag je m'en fous, ubwo murumva nyine ko nta kizaba. Ubwo rero ndajya mbashimiye cyawe kirekire, wenda bazagicamo ibice bibiri. Mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza, bararikira
muzagaruka kumva ibiganiro bya televiziyo yanyu, murakabaho, nta nubwo nari nabasuje ntangira.